Yawe ihebuje, nta yindi wabona imeze nkawe. Byose biyiharira, byanga bikunze. Ikibembe nubwo gishobora kuza kikakumunga, ukabura umuntu uganiriza, ukabura umuntu ubibwira, ukabura ukuntu wabibwira umuryango, tumbira Yesu wenyine, niwe gisubizo cy'ibibazo byawe. Yesu ni ukubwira ngo: "Mwana wanjye, uyu munsi waraye udasinziriye, ntabwo nongera gutuma urara udasinziriye." Akaza akaguha ibitotsi, akaza akakuruhura, akaza akakomora inguma, akaza akakubwira ngo: "Bino byakunaniye, numbira." Haruruya! Yesu wenyine niwe ushoboye byose. Yesu wenyine niwe gisubizo cy'ibibazo dufite. Yesu wenyine. Oya, umuririmbyi wese umwuka aririmba ngo ibya Yesu byose, ngo bwira Yesu byose, n'inshuti yawe, ngo ibikubabaza n'ibikuri, ngo arakunda afasha abashavuye. Wizere ijambo rye kandi wirira. Byanga bikunze, nubwo ibikuriza bihari, wirira. Nubwo amadeni yaba ari menshi, wirira. Bwira Yesu yuko ukeneye kwishyura, azayaguha. Nubwo waba utabyara, bwira Yesu: "Nkeneye umwana, nkeneye umwana, numba ari umuhungu."